En fait, hari video ni nayo ninjiye banu benshi baramkiye bati jihad dukeneye amakuru kuri video. Donc ya mubona ko yacicikanye ya bigaraga noneho mwebwe bamwe muri kuvuga ngo ni kariso abandi ngo ni ibiki nimba bwira ibintu yarari gukurura hariya mu rumiro kinari impari gutyo mbona nkubone mbere y'imbere yuko bikubwira reka mbanze nkwereke yarari gukurura ibiki inde imwe muri video uri kumva yari yo nanone hari ama video menshi mwebwe mutari mwabona uri kumva ya the ben buretse gatoya reka nirebe urareba reka nze nkuremo volume bitaza kugira urareba ni iyi video yego nokuvuga wewe iyi video uri kuyireba nokuvuga ngo aya ma video yose yafashwe mpari imbona nkubone nokuvuga ngo yarari kwifotozanya n'abafana kandi ku bice bitandukanye bigize hariya bajya kuri iki gikuta bari hano rero uriya mukobwa murarebe iyi kanzu yambaye hari abakobwa dufite muri iyi mihanda baba bameze nk'abata imbere harimo igishanga kingana nk'uyu nk'iki agasha urareba igishanga twadushanga abakobwa bambara we rero harimo igishanga kimeze nk'ikiziriko kimeze wagira ngo ni nka cya kiziriko cya ya hene yazirikiwe mu kagari yahagurutse agenda aruzamura gutya ubwo the ben nawe baramufasha oya nawe yamubonye the ben yari gutunganya kugira ngo ikintu kitaza kibyinze mwunuze mu ifoto niba muri kwitegereza neza nagiye nkukurura ikintu yitegereje kuko uriya mukobwa yaturutse gutya amureba gutya reba gutya reba nkuko waza usanga gutya ukuntu uturutse hano uturutse aho naba ndi kugira gute ndi kukureba kagira inkuru noneho nawe yazamutse arugira arya arimo azamura igikoyi ntabwo ari igikoyi ni urushanga kuko arahagurutse umukobwa tumukomera kirebaraga nari mari iriya ni ikariso iriya ni akarikariso ariko baba mwabana iriya si ikariso ko n'uriya mukobwa avuye hariya rindira reka da wirinde ugira mbese uriya mukobwa atari yambaye agakanzu si ikanzu yari yambaye akanoge nk'akagoruje kimwe gitereye aho ikindi gitereye aho gutya kano karafatanye buriya inyuma mu mugongo ntibihari reka nkubwize inyuma mu mugongo ugira ngo hari ikintu kiriyo kubwira akariso hasaga ite ahubwo se ugira ngo inyuma mu mugongo hari ikintu kiriyo ni wazi hari imyambaro iri muri iyi mihanda turaza kuza kudukozamo yambaye imyenda nk'iya nikinaje namuzamurira ntabwo ari mwiza oye si uko kuba mwiza ahubwo ni nka kwa kundi biba bitendera urareba nk'icyo gisaro cyo wambaye ni kuri uru rwari rubyimbye kuko ni agashanga kameze nk'umugozi nawe karagenda agakubitana na siteringi ntabwo ari bwiyi ubundi abikuriye rimwe ari bibiri ubwo rero kata bakururanye ikariso na n'ibyo bishanga itandukanye ikariso na siteringi oke yari yambaye siteringi n'urushanga kuko hano aha harakagaragara ajya kukimukuriramo waya agira ngo kitaza kwangiza ifoto iyo abimubwira se urabona yuko bimubwira narya kambwira ati wa mukobwa we waza amakamera uyu ni abataziranye agira ati karabonye ko agiye kumukoraho yamukozeho gutyo ikintu kiba cyabyinye ubungubu nambaye urunu hano nawe baragikuruye abagize atya kugira ngo akimutugayire uretse ko umudefanda agena ari impari ntiwaretse indi videwo yafashwe se oya iyo y'ubu nk'iyi ngiyi isiramutse igiye hanyu iriya ni ikariso yazamuraga reka atandukanye ikariso na siteringi n'agashanga ni agasiteringi yazamuraga ahubwo uriya mukobwa abakobwa b'i Kigali imyambaro mwambara rero n'abamusanze ubwiwe n'ikize kuriya mukobwa ari uw'i Kigali uriya mukobwa buriya niwe musanzara kereka uriya mukobwa turaziranye n'uriya wundi n'uyu wundi n'uyu nkwereke ntabwo rero the ben yagombaga kunanirwa kwifotozanya n'iki n'abafana n'uyu none se twebwe twabyanze ni ukuvuga ngo video yo kuyibona kuriya byabaye sakirirego kandi ntabyagaje hari ahantu muri injajwa we uburyo iriya video bayifashe igahita isakara direkiti iyo mfasha abanyarwanda se ntubazi ariko rwose mutabigira ibintu byadanje oya ni ibyadanje oya nta byadanje ese buriya pamera buriya bibonye uretse nta bintu byadanje umuntu ari kwifotozanya n'abafana mwebwe muri aho mumeze mute muri kugira mutya ahubwo bananyaga icyari kubereka ariko ukuntu hari hameze hari sho dore ko bavuga ngo Kigali ni sho Musanze niho ngiye kujya nsohokera buri wikendi ariko kuririmba byaranze inde nande hariya inde nande wari uhari ariko
Nakora aturuka Musanze ngo byaranze kabisa. Umva ukuntu bimeze. Eh. Gahunda yari hari ari yo gusuhuza abafana. Eh, apo ni mato kuririmba guhari. Ariko kuririmba bararirimbye kuko barimbye indirimbe byirebyiri. Nindi bahuriyeho. Kuko Rema we yagombaga guhita asubira mu Uganda. Eh, yavuye kuri stage are ahita ajya ku kibuga cy'indege. Okay. Gusa hari show umva byadanje. Noneho abanyamusanze se bitabira gute show? Umva abanyamusanze barya ikirori wa mwana we reka nkubwire ukumbuje Musanze muri weekend cyangwa igihe abarije ayayayayay bavayo bakavayo rwose ukabona ko bishimye ari ya masaha n'ubundi ubwo rero naje kujya mu kandi kaba ubwo wagiye ibiza nagiye ahandi haragiye hatatu wagiye mu yango yarari naho njayo jana handi jana handi aho rero nagiye rero nsanga hari ibibazo ntabwo umukobwa yakubise umugabo icupa umugabo ngo yari mu kabari ngo arangije ngo ubuhehesi buramuzonga ntabwo ushaka ko mbivuga icyo rero nicyo gituma ntinya kabari ayo mavide oh, ntacyo uvuga twumve nyine ubwo umuntu waguye akagwa ku ivide nuko arangije umugabo atangira gukora kora umukobwa ubwo harya ubwo ndaza kubivuga gute ndabivuga gute ndaweya kugira ngo bishyire mu muco simba mbizi igitsina ndakivuga gute kugira ngo baze kubyumva yakubise ku gitsina se buretse gato aha reka ubwo bifuzeho ntacyo ubwo numva ko byujuje ubuziranenge umugabo ngo atangira gukora umukobwa ku gitsina umukobwa aramureba ati ariko se wa musiru we kuri kunsiruhariraho wanditse undi agakomeza akoraho aturandebera ngo arankora ku gitsina nkaho ukagira ngo yanyishyuye ngo anandongore atyo arangije amukubita icupa tumuhoye ati mbwira nkorera ku gitsina ati ukagira ngo yanyishyuye kugira ngo anandongore uri kumva ukuntu byagenze yego umugabo arangije arya icupa iraso riravirirana polisi birahageze ati bimeze gute atafanda ngoze ku gitsina kandi ubwo mbivuze gutyo we yabivuze mu kinyarwanda cyeruye oya nubivuga ntabwo nabivuga kubera yuko ntabwo bindeba ibyo yego ariko birandeba sa ndumva navuga ukuntu yabivuze oya ariko yaravuze ati wapfa ankoreye ku gitsina ntiyigeze agishyira ngo agere ku ndongora ati urumva wowe wamukorera iki afande yaraturutse yamukubise ivide mu mutwe kopa ariko rero reka tuvuge ibintu dusubire ibindi kuba wagiye kunywa ukaba wagiye gusangira n'abantu inshuti zawe kubera iki nimba uri umugabo kubera iki ugenda ukorakora ku bitsina by'abandi wajya ukora ku cyabo ibaze reka nkubwire uretse gato biba bimba uretse gato bivuge mutarakaye wowe urasohotse ugiye mu kabari ugiye gusangira n'abantu ugiye kwishima urinze aho kubitwa ivide bizajya mu mateka ngo wa mugabo wakubiswe ivide akora ku gitsina cy'umukobwa bataziranye batavuganye bati uretse guhurira mu kabari mararakare mw'abantu umwe wagira ngo yara ubuse kurakaye ngewe nari mpari gerageye kuva ngo nibibaze iry'iburyo nkagukubita iry'ibumoso mwagiye muniyubaha buri icyubahiro ni ubwo uwo mukobwa none si ubwo reka ngo gucunga ngo ndebe ko waje Musanze ngo mbone inkuru nzaha agapombe aya njye reka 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 ariko narinda ahandi kuko eee ngeze barambaza ngo mari he aho wageze barakubaza ngo mari he eee rero ni umupapa eee afite umugore n'umwana agomba kwitaho ntabwo ari umunyamihanda nkanjye ariko icyo utanzajya hari uwaza nkamanuka hari uwazi Musanze rwose nkamanuka nkavuga ati rwose reka mu bahanzi basigaye kuba The Ben yaragiyeyo si manuke buriya The Ben ni umuhanzi wa dani uyu uzajya ayo munsi mushari yagiyeyo hari ibibazo ntabwo umukobwa yakubise umugabo icupa umugabo ngo yari mu kabari ngo arangije ngo ubuhehesi buramuzonga ntabwo ushaka ko mbivuga icyo rero nicyo gituma ntinya kabari ayo mavide oh, ntacyo uvuga twumve nyine ubwo umuntu waguye akagwa ku ivide nuko arangije umugabo atangira gukora kora umukobwa ubwo harya ubwo ndaza kubivuga gute ndabivuga gute weya kugira ngo mbishyire mu muco simba mbizi igitsina ndakivuga gute kugira ngo baze kubyumva yakubise ku gitsina se buretse gato
Aha. Reka ubwo bifuzeho ntacyo ubwo numva ko byujuje ubuziranenge. Umugabo watangira gukora umukobwa ku gitsina. Umukobwa aramureba ati ariko se wa musiru we kuri kunsiruhariraho wandetse undagakomeza akora.